Imana iri hejuru ibintu byose no kuba nyiriho n'Imana kuko nagiye mpura n'ibigeragezo byinshi cyane muri ubwo burwayi mu bitaro wangonza akangerekaho ibitero byo kunzanira uburozi ayohereje akoresheje abakobwa b'inshuti zanjye kuvuga ngo mw'imbere no kuvuga ngo sinya nkandagira hano muri uru rukweto harimo akantu k'agataro dore uko ngenda umuntu abazanye jiza z'inyange zo mu bikarito aranyinginga cyane aranarakara arambwira ati kutariye ndamubwira igipimo cy'ibyo bantegetse abaganga cyarangiye narangije kurya ararakara cyane wari bwaba n'umuntu akuzaniye ibiryo akanabiguhatiriza se hafi yo kurirara reka ntangire nsuza abakunzi ba bambariyo hari haciyemo igihe kinini cyane mutwishyuza mutubaza mwagiye murabizi tuba turi kubategurira ibintu byiza bambariyo rero nk'uko bisanzwe arimo ibashakishiriza ibintu by'ingirakamaro abantu bafite ikintu bakoze abantu bafite ikintu bagezeho reka wowe uhisemo kureba iki kiganiro muhe ikaze kandi mushimire cyane mubwire ngo amahoro n'imigisha by'Uwiteka bikubeho ndizera ko ibintu byose biri buze kugenda neza nari maze iminsi rero hari akantu gato katari sawa kambayeho ariko ndagira musezeranye umukunzi wa bambariyoro nawe munyarwanda ho cyangwa n'undi wese ufana bambariyoro cyangwa yikurikirana mubwire ngo ubu naje nje nagarutse nje ngira ngo urabona kuri kamera za bambariyoro umutumirwa nabazaniye murabona cyangwa kameramani wanjye ndizera ko bari buze kubereka buri kimwe nge rero tugiye gukomeza kubana nk'uko bisanzwe ni sedu masca nta bintu bidasanzwe uretse ko today naje guhura n'inkuru y'uyu mutegarugori uyu mwari uri buze kubibwira amazina ye inkoraho cyane murabizi ko bambariyoro iri no limit kuba baba bafite icyo bakwigisha cyabamarira undi uwo ari we wese nawe wanyuze mu buzima nk'ubwe ashobora kugira icyo amukuraho so n'abatindiye rero ngira ngo mbanze mu ikaze abibwire ababwire ninde ni muntu ki ese ni umumama ese ni umukobwa azwi kuki cyangwa story zindi turagenda tuzimenya murakoze murakira studio nitwa Matrone. Yabanze cyane iryo zina bazi irindi nitwa Munda. Matrone ndashaka kuza kumfasha ijwi hejuru. Ndabizi ubufite swag. Siko bimeze. Uze gufiringa free hano ni mu rugo. Siko bimeze. Matrone ndashaka kubaza wiya amazina yawe se uri muntu ki ibyere abakunzi ba bambariyo. Ndi umuntu wabaye umusitari cyane mu tubyiniro abanzi cyane abanzi mu tubyiniro twa za KBC no mu bihugu bitandukanye na za Kampala bose na za Kenya na za he nakundaga kubyina kurya hit kwenjoyinga so nkaba ndi mama w'abana bane ko nta wabigukekera kurya ni kare wakoresheje iriya banga Matrone byaraje ndiyongoza ndavuga n'ubundi se ubuzima bw'ubusitari nta mwana ndavuga reka mbasuke nabo kabisa so ndifuza kumenya Matrone ni izina ryawe cyangwa iryo zina wakoreshaga mu busitari ni izina ryanjye rikaba ni izina ry'akazi bisobanuye iki Matrone bisobanuye umukuru w'abagore crone ikamba ry'abagore y'abamikazi bisobanuye ibintu byinshi Matrone mbega ni umukuru w'abagore Matrone nagiye mbona inkuru zawe nagiye mbona story yawe ku ruhande rumwe ibabaje ku rundi uri umuhitinzi ku rundi ukatira abantu ukatira abashashipure neza kwifuza kuza kuduha gatoya ukuntu ubuzima bwawe byatangiye gute wakuze uri muntu ki kugira ngo umuntu asobanukirwe agende yumva ntihagire icyo dusimbuka nakuze ndi umuntu ukunda imiziki ndi umudanse ndi umwana
ya natangiye music mfite imyaka 5. Eh ntangirira aho bitamuka karere ka Huye. Okay. Ingoma ibutare. Ingoma ibutare. Group yitwa Fast Pepe Carré. Mubaswere. Akaira nawo byo ugosha mu biryogo. Uri ari mubanza mu muri music ndu umwana. Nkura nkunda umuziki rero nkunda kubyina. Ya bikaba ngombwa ko nyine ndabyina no mu club. Ya bakanyishura. Jahiti ya kuko kubyina ni ibintu bindimo. Kubyina ni ibintu bikurimo. Ndashaka kumenya. Wavukiye butare wavukiye he? Navukiye butare. Butare butare ni wo mu rugo. Ya. Aha. Kana turaza kukavugana behind camera. Ya. Ukozi kuko ibutare na hantu nzi cyane. Na hantu nzi. So none urakuze ukuze ukunda muzika ariko ntiwaba umuhanzi ahubwo umubyinnyi. Ya nabaye umubyinnyi. Wakuze ukunda kubyina. Ya. So biza kugenda gute? Warize byagenda? Narize. Mhm. Ugarukira. Ngese muri secondaire ngarukira mu wa gatanu secondaire. Mu wa gatanu secondaire. Ubushobozi ni bwari bugikomeje kuko ababyeyi banjye bari baritabye Imana kuri wanjye wandeze nawe yitabye Imana. Mbona ubuzima bwikomeza ishuri mbona ni danje bitamo ushaka umugabo. Okay, ushaka umugabo. Urundi ushaka umugabo uri n'umubyinnyi. Ndi n'umubyinnyi nawe ari umubyinnyi. Umushakira? I Kigali. Kigali. Wari warinjiye muri Kigali. Eh, narinjiye muri Kigali. Winjiye gute muri Kigali rero? Twahungiye Burundi tuvuye I Butare. Mu kuva I Burundi twatabutse tutashyinye mu gihugu. Uzi byabaye nyine twaje mu bambere 95. Okay. Basanze igihugu cyabo nyine amahoro yaje. Twagarutse mu Rwanda. Okay. I Butare twamara ukwezi kumwe dutadufatiraho tuzi Kigali kuko I Butare nta bantu bari bahari. Ya. Ugeze I Kigali ukomeza? Ugeze I Kigali ukomeza music muri Good Guys. Okay. Ya. Wowe mu gihugu? Okay. Okay. Ego. Umugabo wanjye akaba yarabyinaga muri Fast Boy. Okay. Na Fast Boy ko nayibye mu gihe gito, igihe gito mbiva mu bitanigira muri Good Guys ariko sinabyinye nabateraga inkunga. Ya nkaba star. Okay. Ya kuko rengeze mu gihe cyo gutekereza ku bundi buzima music nyivemo. Shaka ikindi kintu nakora. Niba nashotse rero ibihugu ntangira kurangura imyenda ncuruza. Murabyumva ko Matrone ni umuntu ufite ibintu byinshi yakoze kandi ibintu bikomeye cyane. Uvuye mu kubyina ugiye mu gucuruza. Matrone byaje gute gucuruza ukabihuza no kubyina? Bega narebye gukomeza erega imyaka iri kugenda ugomba guhindura n'ubwonko ukareba uburyo uhindura akazi ubwo nahise ninjira mu by'ubucuruzi nkagenda za Kampala za Tanzania za Burundi za hehe kurangura imyenda nzana mu Rwanda. Uzana mu Rwanda wigira mu bucuruzi? Nigira mu bucuruzi ariko sinibagirwa akabyiniro. Sibibagirwa akabyiniro. Kujya ku kavisita ndeye ko abana bari ngombwe bagihitiga nabo nkanje. Abana watoje. Sanga abana bari mfite courage kabisa. Ya bamwe babaye basitari kabisa benshi cyane. Hari n'abatari kuri uyu mugabane. Reka reka. Ya. Mwagiye mukora n'uwo mwuga. Okay. Noneho uyu mucuruzi ukajya ujya no kuvizita utwo tubyiniro wakoragamo byaje kugenda gutora uracyari umucuruzi byaje kurangira ndacyari umucuruzi ariko byaje kurangira mvuye muri Congo nje guhinduza pasiporo zanjye n'iz'abana mpita nkora akisida nyikorera aho bita kebisi ababizi barabizi bumva abambonye nkora akisida ikomeye cyane nibwo natangiye guhagarika ibintu byose nita ku buzima kandi kuko bwari buri kunshinga. Turi buze kubikomozaho tunabivugeho. Iyo story nagiye nyibona kenshi ngenda mbona ukuntu wagiye ubabayika kabisa wahuye n'ibintu bikomeye n'abanyarwanda bari buze kubireba biza kukwicira kariyeri cyane ariko abantu bakubona barakubona kuri swag atangaje swag azanye ntizijya zihinduka nubwo baje kurwara ariko ndahamya ko turashima Imana kukiriho kandi umeze neza. So nkibaza accident byo byaje gute?
yaje nyine ibyo mubwira ngo icyo ukunziye kitagukije kirakwica. Kirakwica. Ubwo hari ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa cyenda 2011. Turi muri Club KBC. Okay. N'abagenzi banjye muri anive y'umukobwa witwa Micheline. Nzorambe. Okay. Nkamuza abantu cyane. Nkamuza uwo ni ko bita. Okay. Okay. Ubwo haza abagabo babiri. Bashaka kubyinisha uwo Micheline Nzorambe. Turi kumwe turababwira ntabwo ariko muri gahunda y'abantu turi kumwe. Dufite ibyatuzanye namwe mufite ibyabazanye. Twe twaje kubyina. Okay. Nta kindi cyatuzanye. Biza kutubangira rero nidushaka kubyinana namwe. Okay. Umugabo ararakara ngo turamusuzuguye. Akubita uwo Micheline Nzorambe. Mukabyinira. Amubabaza ku buryo irivi ahise homoka. Ivi ryarumutse ryose. Yamukubise. Yaramukurubanye hasi muri kaburimbo mu nzu muri club aramusora no muri kaburimbo aramukurubanira ivi rirumuka ryose. Ubwo natwe byabaye ngombwa ko tuva muri club tuje kureba mugenzi wacu ikibazo yaba yagize. Nibwo rero ba polisi bahagaranze ku muhanda batubaje eske bigenze gute. Turababwira twebwe aba bagabo baje bashaka ko tubabyinisha kandi ntabwo twari muri mudu yabo. Ubwo nibwo barakaye bakubita umugenzi wanjye. Nimubikemure nk'abafandi. Barabikemuye. Abagabo baragenda. Kumbi ntabwo basubiye muri club. Bahise bazamuka muri parking yo ruguru urabona KBC. Afite parking ebyiri. Ndahabona. Parking iyo hepfo muri KBC inyuma na parking yo ruguru ku iposta. Bibuka kera KBC ya kera. Nuko hari hameze. Okay. Bazana imodoka ya starileti baza baje kugonga Micheline. Nibwo barase Micheline twagiye kumva twumva abataximeni n'ababana bacuruza hanze KBC. Amatabi n'ibiki amabombo n'ibiki. Ngo nimuve mu nzira ngo aje kubagonga. Nibwo twahise tuva mu nzira. Okay. Noneho twebwe ko twe turi gucomoka muri parking y'inyuma nawe duhurira na kuri yango n'ijya KBC. Umupolisi asimbukira aha Micheline asimbukira hanjye ndi hagati mboraho asimbukira. Nibwo yangonze muhanya n'igikuta nanjye ndihangana kuko byari byabaye. Arongera yongezamo kabiri gatatu nibwo umupolisi abonye ko ari too much arasa imodoka yari iri kungonga. Yari mu ntoki. Umuntu yari mu ntoki wabanje gukubita umukobwa inzego z'umutekano zireba byarangiza uwo muntu rero sinari imuzi urabona abantu muri club baba ari benshi. Umuntu sinari imuzi ariko naje kumumenya nyuma numva ko ari majoro nyine ntangira kugenda gake ndavugana ndafitwe. Okay. Aricyo cyatewe inzego z'umutekano kudahita zimufata se. Habaye guhisha ibimenyetso. Kuko bari bamaze kumenya uwo ari we. Bari bamaze kumenya uwo ari we kuko ntabwo wambwira ngo umuntu wakoreye icyaha hafi ya perezidanse na KGP ubuyobozi bwose buri hagati ngo umuntu yabuze. N'uwakoze agisida muri nyungu araboneka. Ubwo habaye kumuhishira kuko ari umuntu ukomeye. Narihanganye. Fata akaguru kanjye ndakazirika. Ndaza kukabera kuko kameze. Maze kukazirika ndikurura njya muri wa muhanda uva i Remera. Mpagarika imodoka. Imodoka ingeza CHK. Ngeze CHK nibwo nagiye kubona mbona polisi iraje. Baza gukora statement. Bati amasasu yavuyemo humura urakira. Ubwo habaye nahagarikije imodoka nsanga n'umushoferi wa KBC. Sorry subiye inyuma ho gato. Umushoferi wa KBC witwa Murokore arambwiye ati Matrone bibaye gute ko mbona abantu basohotse muri boite bari kwiruka abantu bose birukanse bagiye hageza kakiroze biruka pe na muntu wasigaye muri club. Kubera mu masasu yarabakanze cyane. Ubwo habaye kuramo abazungu yari afite mu modoka uwo Murokore. Yeah. Okay.
ashira mu modoka tukigira kuri wa muryango w'inyuma ka Kigali dusanga urafunze kuko hari saa kumi za mu gitondo. Abaganga nabo baba bananiwe kamemu, nta muntu wari uri muri sale uretse abarwayi bari bari muri urgence. Abaganga bari baryamye. Ndamubwira ndi gupfa nguhoye guhangane nzenguruke ngo ku muryango wa ruguru kuri Serena baze bagufungurire badufungurire. Ndamubwira ndi gupfa nahise nanaruki rurerure abaruzi bararuzi bitangwamo imbere kuko njye numvaga n'ubundi ubuzima bwandangiranye nta kibazo navunika nari navunitse napfa napfa nishake mfite. Wavuye mu modoka nuko kuguru kwawe nuriye igipangu ngwamo imbere ndikurura n'ikiburo ndikurura ngera muri iri jansi ngeze muri iri jansi mvuze isinduru ya nyuma kuko nta mwuka nari mfite. Abantu barakanguka bajya guhamagara abaganga n'abaganga baba barahageze bambi na polisi birahageze n'abankunda abafana banjye Matrone stari yacitse akaguru biraye ugera mbega ibi bintu bya danje niko bahise banjyana muri sale dope banyongera amaraso bankorera itose ninjira mu bitaro. Ugeze mu bitaro rero nahuye n'ibigeragezo ntabwo nigeze nsinzira kubera uburibwe ntabwo nabashije gusinzira kubera uburibwe nararibwaga cyane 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 pe ubwo habaye ko ngomba kwihangana nakira ko ngomba kuguma mu bitaro ko nari nabaye nangiritse cyane ntabwo nagomba guhita mvuka ngo ntahe. Muganga yarambwiye ngo niyakire nariyakire baraza polisi ikoresha sitatimenti baravuga ngo gihe bakurashe. Ndababwira mbere yo kumbaza aho bandashe mubanze mushake uwabiteye uriya wa ngonzi mubone kumbaza aho bandashe ntabwo bandashe babishaka bantabaraga barashe imodoka barasa kicinga bara nyine ibyo uri kumbwira rwose afande sindi kubyumva mbabarira ushaka imodoka ya ngonzi itagora nibwo bagiye gushaka imodoka rero barayibura mba mu bitaro hafi umwaka n'amezi atatu basezera bakimbwira ko babuze imodoka nibwo nabaye mu rugo ngiye kumva numva barampamagaye nyuma y'umwaka n'amezi atatu Matrone urihe ndababwira ndi mu rugo ushobora gufata imodoka ukakugeza kuri sitasiyo ya Remera ndavuga nta kibazo ngo wakugonze yafashwe ese yafashwe ati yafatiwe muri kebisi yafatiwe muri kebisi yafashwe n'umushoferi witwa Kiki amwereka ba bawunsi ba kebisi arambwiye ati ese umuntu waba yaragonze Matrone muramwibuka ngo uyu kuri kontwari baramwibukaga nanjye naramwibukaga baramufata nuko twamenye uwo ari we tumenye icyo ari cyo tujya mu nkiko kwa hagati tukigera Remera bakimpamagara bafashe abantu icumi babambika imyenda isa nabi kugira ngo bajijishe barambaza ngo twereke uwakugonze mpita mubereka uriya yari ari hagati wangonze n'uyu kesha se urabona mubeshyera nibwo twagiye mu rukiko turaburana ndamutsinda kuko uwo mugabo yabikoza n'isubiracyaha maze kumutsinda asaba ubujurire kuko nari narashyizeho umwavoka niwe badiringaga mu bujurire yewe ndabyibuka ndi mu rugo yasabye ubujurire yagombaga kujurira ku itariki enye mu kwezi kwa kane ku itariki 23 sinshaka kubyibagirwa nagiye kubona kuri iyo tariki 21 baje kumfata mu rugo bandi abasirikare abapolisi imodoka yarava n'umupolisi n'undi muntu wambaye isivire bati Matrone utuyehenda barangira kuko ntacyo nishinjaga ngo dufite gift yawe ndabarangira mvuga ko ari abaza kumpa amapole nyine
ndagiye kubona mbona bashyize mu modoka ati icyo ushaka icyo uhamagara urakimenya ugeze i Remera ngiye kubona mbona hari igikamyo cya tata ngurira icyanangaje ni uko nasanzemo abatangabuhamya banjye nabo babafunze twese badushyiraho dosiye ngo twiba KBC ndababaza njyewe umuntu umaze umwaka n'amezi atatu mu bitaro nibyo ryari nibyo ryari ibyaba simbizi ariko ikinangaje ni uko mumfunganye n'abatangabuhamya kandi naburaga iminsi ibiri ngo nsubire mu rukiko kuburana ngo ceceka tuzakuburanira ndaceceka ndafungwa nkubita ameza n'igikondo nta dosiye ntaki nta cyaha nibwo nagiye kubona mbona me yaje gufungura abanyarugenge ngiye gusohoka ngo nanjye njye kuri lisite abanyarugenge afande medali arambwiye ngo subira mu gihode we ngo urajya he subira mu gihode ndamubwire se waretse nanjye nkasohoka mu banyarugenge ko nta cyaha mfite ngo usohoke usohoke ujya he ndamwihora ngoma mu gihode narahengereye rero ngiye kubona mbona igihode kirafunguye bicaye mu mbuga bagiye kubarekura soka mvuze induru ni nyakubahwa meya ntabara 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 nuko nasohotse igikombe nkigera ku muhanda nta kintu nahise ntekereza no guhamagara umwavoka wanjye muhamagaye arambwira ngo naratsinze ndikaruma mfite nakira ko fica yanjye yarangiye ubwo nakomeje kwiha morale murare murare nkasubira no mu tubyiniro ndi no ku mbago nkibyinira niha murare nibwo navuze nti reka ngende mbigeze muri perezidansi kuko niho ibibazo byose biruhukira ndagenda nandikira nyakubahwa barampamagara barambwira ati tubiri mu humura rwose matrone subira ku muvunyi abigufashe ndakubwiza ukuri nta mafaranga nari nsigaranye ntayo yo gusubira mu nkiko nagiye ku muvunyi umuvunyi ahita asubiza mu rukiko kandi ntabwo byari gushoboka nta mafaranga nari mfite kuburana n'amafaranga nibwo nahise mbiparika reka ndekeraho reka mbyihorere uzaca imana nuko rero ubuzima bwanjye bwaje kumera nuko hiti yaje kugabanuka n'ubu ubona ndi swaga ariko ibibazo ni danje ibibazo ni danje ndahamya ko wowe uri kutureba w'umukunzi wa bambariyoro uze kugira ikintu ukora ndewe murabizi ko buri gihe nshishikariza buri umwe wese urebye inkuru niba igukoze ku mutima niba nta n'icyo ufite sharingi hari uri buyirebe imukore ku mutima agira icyo akorera Matrone gira icyo akorera uyu mubyeyi murumva ubuzima yanyuzemo murumva urugamba rw'ubuzima yanyuzemo rutoroshye murumva ukuntu yagiye ahura n'ibigeragezo ariko mpamya ko umuntu agirwa n'abantu sibyo Matrone mfite icyizere ko ibintu bizagenda neza so byaje kurangira ubuze amafaranga yo gusubira mu nyungu naje gukina ndakina ku buryo umunsi utari n'uyu yakera ntabwo agwa hasi ntabuririza kuko no kubaka izina si imikino si imikino hari uwumva Matrone yarwaye akamba hafi ugize gute Matrone abana babuze ishuri bakamba hafi ndashimira abo bantu kabisa kandi nkashimira n'umwana warwaje witwa Kadete ashimira n'undi mukinnyi witwa Biri urwaje wambaye hafi nari ncumbitse iwabo yataye ibintu bye atakazi ke mba hafi ashimira n'uriya mupolisi warashyira imodoka kuko urya munsi yatayirasa ntabwo nari kubaho yarantabaye
Eka nange fata uyu mwanya nshimire uwo kadete nshimire uwo biri nshimire n'uwo mupolisi babashe kubana nawe muri ibyo bihe bitoroshye sibyo babashe kwifatanya nawe so uraza kumfasha wihangane ugaragaze iyo injari yawe sibyo kugira ngo ari abantu baba batekereza ko ibintu ari prank wowe ugiye kureba uze gutekereza se aramutse ari wowe utakibasha kwirukanka numva yari umumama wigira hanze akarangura imyenda akazana agacuruza yaratangiye business aza kwifatira icyemezo ati reka nsohoke iryo joro rimubera danje rimubera amateka so none Matrone wenda dukomeje urimo unakora urimo unerekana wenda so byaje kuki utasubiye president cyangwa ko nzi ko hari hari mu babyeyi gusa barambwiye ngo nintegereze ubu ndategereje ndategereje kuko ndabizi n'igihugu cyanjye ntabwo kirenganya abantu kibereho gukemura ibibazo by'abantu ubu nicyo ntegereje dore ko akaguru kare kameze pole mubonye kuri swagara avuga ngo dore umusitari arahise kandi umusitari yarashize ni ukuvuga ngo mo imbere ubu ni ukuvuga ngo sinya nkandagira hano muri uru rukweto harimo akantu k'agataro dore uko ngenda ubona karasumbanye pole sana icy'ingenzi ni uko ugihumeka icy'ingenzi ni uko ugihari naho ndakubwira ko rwose iki gihugu nta muntu uba hejuru y'amategeko igihugu kirimo ababyeyi sibyo mwihangane kabisa bararenganura igihe kizagera ubona ibyo ugombwa ariko n'uwakoze ibi amenye ko afite umubiri azitekerezeho umuntu rero nawe rwose nimba adafite n'umubiri n'umuryango ufite umubiri ihangane komera narihanganye se naba nkiriho ngira ngo urabona ukuntu ndacyari muri sitarago humura bizaza kandi reka nshimire imana yakikurinze nshimire imana ikigutije ikikuri hafi bana nawe umunsi ku munsi ukabasha guhiga so metro ngira ngo abakunzi ba bambarero n'abanyarwanda bari kubibona bari kubona ukuntu babaye ubuzima bumeze gute metro ubuzima ni danje abana ntibiga kwirukanwa mu nzu iki urabona ko nabashaka kugenda nkajya guhinga ariko ubu sinagenda n'iminota 30 ukahita akabyimba ni ibibazo byinshi mbega polisani nabise komusa ariko nta kibazo ugomba kubyakira humura ndizera ko ubungubu bizajya mu buryo gake kubera imana so reka se nk'aho dusa nk'abyirengagiza ko ndizera ko abanyarwanda bari bugire icyo bakora uri buduhe nimero yawe rwose niwe wakohereza igiceri cy'ijana niwamuha igiceri cy'ijana niwamuhereza ijambo rimukomeza ndakubwiza ukuri ko nawe ejo ntabwo wari noneho ngiye icyo nshaka kubwira umuntu wese uriya bambariyoro nujya ugira ikintu ukorera umuntu wabonye kuri bambariyoro jya ugira ahantu gikipe unyeretse ko hari umuntu wafashije nka Matrone wamubonye kuri bambariyoro ni ukuri ndavuga ngo n'ubusanzwe ikibazo cyawe nakigira icyanjye ariko ubundi aho urumva ko byaba amahwi rwose ndakwinginze niba ubonye Matrone niba ubonye uyu mubyeyi wihorera kuri swaga tugiye no kwirangaya wakisubirizamo urukweto rwawe nta kibazo urakoze cyane nibyo nari ndikubwira abanyarwanda ndagusezeranya ko nawe utamera nabi hari icyo wakoreye Matrone uramutse ubyerekanye koko ntabwo wamera nabi niba twambaye umubiri uraduhinduka murabona Matrone yari umukobwa mwiza cyangwa se umubyeyi mwiza kabisa ufite swag wikundira ibintu bya ambiyanse cyane ibyamubayeho ariko n'undi ntiyahagaritse ari nabyo dukomeza tumubaza icyizere ugikuraho Matrone icyizere cy'ubuzima kugira ngo umeze gutyo ntumve ko byarangiye
namaze kucyakira nkimara kumenya ko mfite ubumuga bwa burundu. Byaje nyine ndavuga ni nuri se kwa burundu arakuvuye arambwiye ati ariko n'ugukizeho gato ni burundu n'ubumuga bwa burundu. Wiyumvishe gute muri ako kanya? Nahise niyakira nahise mvuga mbanye n'ubumuga nyine nta kundi ariko swagazanye ntabwo zizahinduka kubera Imana kabisa ya Imana iri hejuru y'ibintu byose no kuba nyiriho n'Imana kuko nagiye mpura n'ibigeragezo byinshi cyane muri ubwo burwayi mu bitaro wangonza akangerekaho ibitero byo kunzanira uburozi ayohereje akoresheje abakobwa b'inshuti zanjye ibyo byose urabona navuye aho igikondo ibyo byose niwe wabikoraga niwarubiri inyuma rwose ntabwo namubeshyera ntabwo namubeshyera nawe hari umutima we ubihereke ko hari ibimenyetso hari ibimenyetso ya ubwo rero ndashimira Imana abwira nabo bameze nkanjye ntibihebe nari hasi yabo nubwo nanjye ntarakira ariko nzahakira yahabaye izakomeza ihabe ya hagira n'inama abakobwa bari ubu bari kuhitinga rwose bagiye bari menge bagiye bagira konte babikaho udufaranga kuko njye kuba aka kaguru kataracitse n'udufaranga nari narabitse nakijijwe n'amafaranga iyaba nta mafaranga mfite aka kaguru kaba karacitse ugendera ku mbago rwose ariko urabona ko ufite ukuntu nta n'umuntu wabibona umeze gutyo ndagira ngo uhaguruke ahantu bakurebe rwose Imana iri hejuru y'ibintu byose no kuba nyiriho n'Imana kuko nagiye mpura n'ibigeragezo byinshi cyane muri ubwo burwayi mu bitaro wangonza akangerekaho ibitero byo kunzanira uburozi ayohereje akoresheje abakobwa b'inshuti zanjye ibyo byose urabona navuye aho igikondo ibyo byose niwe wabikoraga niwarubiri inyuma rwose ntabwo namubeshyera ntabwo namubeshyera nawe hari umutima we ubihereke ko hari ibimenyetso ya ubwo rero ndashimira Imana abwira nabo bameze nkanjye ntibihebe nari hasi yabo nubwo nanjye ntarakira ariko nzahakira yahabaye izakomeza ihabe ya hagira n'inama abakobwa bari ubu bari kuhitinga rwose bagiye bari menge bagiye bagira konte babikaho udufaranga kuko njye kuba aka kaguru kataracitse n'udufaranga nari narabitse kabisa nakijijwe n'amafaranga iyaba nta mafaranga mfite aka kaguru kaba karacitse ugendera ku mbago rwose ariko urabona ko ufite ukuntu nta n'umuntu wabibona umeze gutyo ndagira ngo uhaguruke ahantu bakurebe rwose niyo mpamvu nabuze ngo ubyereke abanyarwanda nta muntu wabimenya rwose niyo duhuye mu muhanda n'abamenya ko ari kaka urabona ko kabisa swaga bari tayari nta umenya ko ari matoro n'umubara n'umuga reya kameramani ahere ku rukweto paka ku musatsi abere ukuntu ari n'umuntu ukabisa utakekera ibintu cyane ariko kubera icyizere kubera kwirema kwiyakira abarwayi ndababwiye mwiyakire muzakira abababaye mwese mwiyakire muzabaho kabisa ya ubwo rero hagira inama urubyiruko kurya ruzigama hitirarangira kandi karangira fo ujya wumva abasitari bakomeye birangire birenga bya ba Amerika bahe bose ukuri hiti zabo zirangira hari igihe zirangira neza hari igihe zirangira nabi ariko aho umusitari aba ari abafite ikigeragezo seri nk'abasitari wenda twikomereze twiganire nk'abasitari uzi hano mu Rwanda uri hiti ku buryo bavuga ati ngiye Matrone ndamuzi bose uhereye kuri bose baranze nk'urugero uwa mbere wari unzi cyane ni Jay Polo kuko niwe twabaga turi kumwe cyane imana iri gukora idashira Jay Polo tuzahora tukwibuka mene imana iguhe amahoro ntabwo dushobora kuza tukwibagiwe mu buzima bwacu kabisa imana iguhe ukora idashira ba Riderman n'abantu babo bose ba Bulldog
bande na bande uretse abo bashadi baba baraje nyine barigize ibitangaza cyane abo baranzi si ibitangaza se buri na utarariye kunotiza amatrone narabo gwabaga ari ubwana nka gusanga nk'inyuma club nka bwinjiza muri club ubwo rero kuvuga ngo umuntu wese uzize na matrone afite uko amvuga afite no kwanze kabisa ariko ntago nigeze nandika amateka mabi wapi nagiye nandika amateka meza mbara n'abantu fasha abantu abarwayi ufite ibibabaro wabuze amazu yo kubamo nkamwishyurira uwo muriye nawe mu mahanga yabuze uko ataha nkamwishyura amatike nuko ubuzima nabanyemo n'abakobwa n'abagabo ndishuti za bose ya bose so muri ubwo burwayi muri iyo accident cyangwa muri iyo situation sibyo byaje kugenda abo bantu hari abigeze basubiza amaso inyuma mu byamamare baravuga ati Matrone reka tumugereho Matrone wacu tubona bavuge tubashimire nubwo bumve ko ineza idasaza kabisa barasuye nka Jay we yambaye hafi ihangane Jay yambaye hafi na Jean Marie Kocha ndamushimiye na Fande Hirari Imana imuhe uko bidashira na Christophe Matata yambaye hafi ni benshi n'abatari babashije kongeraho yajya kubona mobile money abari i Burayi bandi n'abandi bose bampaye mbaye hafi mu buryo bumwe cyangwa ubundi ntabwo nigeze mbaye impamvu nari nkubajije gutyo ni uko wari uvuze ati bariya bose ndabazi basha dipu ndabazi ba bulldog ba riderman bose na ba norris tibara naba tibara norris nge nari umukobwa uhita abantu bose bakarangara abo bose bari bakadogo hasi yanjye no kuguha amahirwe yo kuvugana nanjye nshaka kunyica iruhande wabaga ugira imana siko numva wagwaga neza niyo mpamvu nkubajije hari nk'ujya agira gutya akaguhamagara ati rwose Matrone byanze ariko reka ngire icyo nkora barabikora cyane cyane nko mu masho bakunda gukora show kandi sinahabura ntabwo nahabura barampamagara ugize icyamakama erega no kuba nkora n'iyo show ndi kumwe nabo mpita niyumvamo ko ngira Matrone kabisa n'ubundi uracyari izina nirizime nanjye ko nshimira umuntu wese ukomeje kubana nawe muri iyi situation nshimira umuntu wese wumva ko hari icyo yakora ku bwawe sibyo nanashishikarize buri muntu wese ko igihe abonye ko hari icyo ashoboye kugukora yagufasha ndanashimira gisimba gisimba ufite orofena nkashimira n'umudamu yama Patrick ndabashimira cyane kuko bambaye hafi mu burwayi bwanjye iyo bataba hafi sinzi kuko ibyo kurya niho byavaga ibintu byose niho byavaga abaganga bakemara kubona nyine umukobwa nzani uburozi mu bitaro byabaye ngombwa ko baparika abantu bose banjyamurira abategeka gisimba so turi bwongere tugaruke inyuma kuko urimo uragenda ntungura ndi kugenda byibuka urimo uragenda ntungura rwose story ni ndende ariko bazanye uburozi biragaragara ko babuzanye barabuzanye muri je ndahamya ko gisimba na madamu we bakumva kandi bari burebe iki kiganiro I hope sibyo ariko ararwaye umudamu imana imworohereza hari mu Buhinde turamusengera kuko yambaye hafi na yemewe hafi reka imana imworohereze n'undi wese wumvishe ko ameze nabi imana imworohereze kandi n'undi wese ufite uko yasengera abantu agira icyo akora babonye uburozi byaje gutebya tuganirize no kuri iyo situation umukobwa w'inshuti yanjye witwa Nadia nahara nyumve yarampemukiye ubu nicyo gihe cyo kugira ngo umenere umuceri mukubita akantu nawe yisubireho ku mutima asabe n'imana imbabazi n'ejo ubundi twarahuye mu kabyiniro kwa Jire kandi nakweretse ko nta kibazo kandi turagifitanye ariko tunarakubabariye narakubabariye imana ngende rasta narakubabariye kabisa n'ukajya unambona ngo wiruke usaragurike nk'uko uyu mbonye ubura amahoro yanzaniye Jire mu burozi bamuhaye misheni sinzi abari bamutegetse bari we ntawubura abanzi imana ntabwo twari dufitanye ikibazo n'umwe nakeretse
abazanye jiza z'inyange zo mu bikarito aranyinginga cyane aranarakara arambwira ati kutariye ndamubwira igipimo cy'ibyo bantegetse abaganga cyarangiye narangije kurya ararakara cyane wari bwaba n'umuntu akuzaniye ibiryo akanabiguhatiriza se hafi yo kurirara icyo kintu kinkoma ku mutima ndavuga se uyu muntu n'ubundi ko tutari inshuti cyane twahuriye muri Congo tubana muri Strago nta sinumva impamvu arakaye bintu bitakatima ariko avukanye buriya wenda ni uko azi kuno payito nibwo rero yateretse iyo ji ku meza ateretse ku meza umwana wandwazaga utwa kadete arambwira ngo mama beka uko mbona ijiva nawe urabona bya bikaratu kera bikomeye biza mu jinsi nyange byavuga ibugande se iji yabaye iki nibwo twayifashe tuyiha abaganga barayipima basanga irimo uburozi abaganga nibwo bahise bahinduka gahunda y'abantu bangemurira n'abansura no kunsura byahise bihagarara ukuvuga ngo abasitari nabo bahagararaga hanze bakandika agapapuro ni kanaka twahageze ibyo bahereza ukabihereza ntibangireho kuko hahise haba ikibazo gikomeye umukobwa yahise acika yitwa Nadia yahise acika ajya i Bugande abayo ejo bundi nuko nagiye kubona mbona bintu ndamwihura kuko ngewe byose ibyambayeho narabyakiriye kandi naranababariye reka mbwire Nadia hari n'ibintu ashoboka azagane bambari yoro tuganire kabisa tuvire imuzi binabaye byiza mwahura ko wavuze ko wamubabariye naramubabariye anabimenye mwicare nakajya mbona ngo yiruka uzi iyo duhuriye muri clubs ariruka ariruka wagira ngo afite ibisazi ahubwo ariruka ariruka n'umuntu wese kandi we nta kintu we kubwira hari icyo se babimbwiye ko ngenda nagera ahamugaye ngo urakantu ko kunywa mwari cyangwa umugurire njye mba nyine ngende irasta uri rasta uri rasta kabisa tumubwira hari aha rwose atuze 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 pe njye nta kibazo dufitanye nacyo nacyo ndahamya ko rwose amafaranga nacyo ndakoresha yaguze umwana w'imana buriya nawe wabona bari bakamutambitse bari bakamutambitse fosana bagatambitse abantu benshi bagatambitse mishene nzorambare w'intandaro yo kugongwa bagatambika umwavuka wanjye mbega ni ibintu bigaragara biri ofisho n'ibimenyetso birahari ko bakabatambitse ya kuko amajwi arahari twabafashe amajwi arahari ntibazahakane rero ibyabaye buri muntu wese ufite ahantu ahuriye n'iki kibazo kabisa azagerageza kwegere kabisa kuko life is no balance ya ubuzima ni kabisa akwegere kabisa gusaba imbabazi kandi numvishe ntari biryawe reka ndi rasta jyewe se so Matrone mbere yuko tugera ku musozo mbere yuko wenda dusoza ikiganiro ndashaka kubaza ubuzima waje nyuma ya akisida nyuma yo guhura n'izo ngorane ibintu byaje kugenda gute niki cyahindutse niki cyakugoye kwakira ikintu cyangoye n'iki wize nta mafaranga nkibona nta mafaranga ukibona nabashaka gutigita ibyo bihugu ubu sinemerewe kurenga igihugu gifitanye bifu n'umuntu nabyo ibyo ngibyo nabyo ugomba kubishyiraho kandi nahahiraga hanze sinshobora gukora muvoma za business hano mu gihugu nta mafaranga nyifite nta kintu nyifite life yanjye yagiye hasi kubera accident ubwo rero nuko byakira nuko byakira rero sinakora iki amaherezo ntegereje niki wifuza muri make ntegereje ubutabera tegereje ubutabera kuko bahora bambwira ngo babirimo ngo tuzareba araho ujyugana hose nta hantu iki kirego cyanjye kitari mu nzego z'igihugu zose ikirego cyanjye kirahari bose barakizi rero sinibaza ibintu bifashwa imyaka 11 ngo tubirimo basi bazambwize ukuri bambwira ati kuraho byarabaye kuzicara bahagera gute bagera gute twizere ko bizakunda sora nandi kukubaza twiyomera ni ikihe kintu kikugora cyahindutse nyuma y'uko ubaye gutya muri situation ni ikihe kintu kikuvuna cyane
ikintu kimvuna cyane ni ugukodesha inzu no kwishyura abana ishuri. Ya kuko inzu nayo mfite narayiriye, akamodoka nayo mfite ndakarya kubera iyi agisida. Aka kaguru katwaye amafaranga mwabantu. Katwaye amafaranga ayanjye, aya famiye, mbega ni danje. Bivamo n'umwana wanjye uba Dubai, umwana wa mukuru wanjye kwa bingwate Dubai kubera amafaranga yikopesheje mu kazi akora. Jazira ndamushimira, Imana imuhe ijuru, izamumpere ijuru, nawe peace. Kabisa. Ya, n'ubu yarabyaye ejo. Amere biza kandi. Arakumva. Kandi nizera ko ari burebe iki kiganiro nawe. Nge nizera ko nta hantu bambariyo ritagera. Hose na utoyi murumuna wanjye uba Belgique ndamushimira wayambaye hafi. Mbega me famiye yanjye yose mbaye. Kaba bakomeze banakube hafi. Bakomeze banambe hafi. Ntagire ucika intege. Kuko uracyabakeneye. Ndacyabakeneye ntabwo ndakira. Yego. Ibisigaye inyuma nibyo bikaze. Nibyo bikaze. Nizere ko gake gake bibugende bikemuka, sibyo? So, Matrone, nicyo wabwira umuntu ugukurikiye, nicyo wabwira umunyarwanda cyangwa se n'uri hanze y'igihugu? Ikintu wabwira umukurikiye kuri situation yawe cyangwa no ku yindi wundi muntu, mujye mugira umutima utabara. Okay. Ya. Kuko iyo utabaye nawe Imana iragutabara. Kabisa. Nkashimira ababashije gukurikirana iki kiganiro. Nkashimira namwe abajournaliste ba Bambario. Wow. Urakoze cyane. Kabisa ndabashimiye mwese. Gukomeza mutwereka ubushake nabyo bidutera ingufu mu buzima. Peace. Murabona ukuntu Matrone ahita anakatira cyane rwose. Peace. Anahaguruka. So reka mushimire wowe wabanye natwe muri iki kiganiro, nkubwire ngo inkunga amaboko umutima ukunda kandi ufasha birakenewe. Weho aho wari uherereye hose wikandiye kuri telefone machine n'indi devices yose ukoresha kugira ngo urebe Bambario, ukaba urebye iyi nkuru. Ni ukuri nkubwire ngo life is no balance, kandi nta kidashoboka mu buzima. No balance kabisa. Wagira icyo ukora ukamufasha. Komantere yawe irakeneye ko ubibonye, nawe akeneye, nimero ye turayipininga hasi. Nkubwira ngo nk'uko bisanzwe ni Sedu mwari kumwe, iyi ni Bambario, ugira amahoro aho uherereye mu nce zitandukanye z'isi. Nkubwira ngo hasta la vista. Yeah. Kabisa.